bamwibye ari mu gicuku bamushyize mu giseke kinini bararumanya baboneza ya mayaga bamukuye imwima na mushirarungu kwasi baragenze barushye baratura bica akanyota batekera n'agatabi bari bazi ko bari hafi kugera ku Kanyaru bakarohamo uwo mwana bakigendera hagize hatya haza abajura batahutse ba bantu bagira ngo ni ababyeyi b'umwana babakurikije igitero ubwo babwara batashye bati giseke aho bariruka abajura nabo bati twiboneye irindi haho baterura igiseke barikorera barataha reka bazapfundura igiseke basanga harimo umwana wari umaze gusa n'ukebana ijosi bamukuyemo baramuhembura bamubaza amazina ye n'ay'ababyeyi be ababwira ko ari mwene Rwabugiri na Kanjogera batangira kugira ubwoba bibaza ukuntu ibwami niba bimenya bizagenda abo bantu batoranyije udukoni twiza baratwitwaza batoranyamo inkoni nye nziza baziteganyiriza umwami bagitunguka ku karubanda babwira abahungu b'ibwami batutugeza ku mwami niwe duha inkoni babasohojeyo Rwabugiri arabakira ashima na za nkoni bamutuye hagati aho umwe muri bo yihererana Rwabugiri ati nibiheze nkubwira ijambo rikomeye mbiherereye Ugaruke mugore nkunda ugaruke mugore mwiza Rwabugiri ajya gutanga yasize atanze Rutarindwa umwami ugomba kumusimbura Rutarindwa nta nyina yagiraga kuko yari yarishwe na Rwabugiri ubwe mu gihe cy'inkota y'Imbirimana Matovu ahorera umugabekazi mu Rurunkwere ibi rero byatumye yimana ingoma n'umugabekazi w'umutsindirano Kanjogera iri ryabaye ikosa rikomeye kuko byakozwe hirengagiwe ko Kanjogera nawe yari afite umwana w'umuhungu ibi nibyo byagejeje igihugu ya Ndabaga bihungabanya ubwami cyane ari nayo nkomoko y'intambara yo ku Rucunshu yahitanye umwami Rutarindwa agasimbuzwa Musinga wa Rukiri Kibondo nyuma yaho bicikiye ku Rucunshu habahitera bwoba kubagaragazaga ko bababajwe n'ipfa rya Rutarindwa bamwe barishwe abandi baranyagwa ibi bikaba byaravuzweho na Padre Dolacje mu gitabo cye Rwanda cyanditswe mu mwaka w'1959 byanditsweho kandi na Padre Muzungu Bernardin mu gitabo cye L'histoire du Rwanda précolonial yanditse mu mwaka w'1995 hari abanyamateka bamwe bakunze kuvuga ko ibibazo Musinga yahuye nabyo ku ngoma ye kugera naho aciriwe ikamembe mu 1931 byari nk'umuvumo w'intambara yo ku Rucunshu n'ubwicanyi bwayikurikiye bamwe batatinye kuvuga ko bwakozwe na nyina Kanjogera na nyirarume Kabare gusa iyo urebye amateka ya Musinga mu bihe byayo by'ingenzi usanga yarabaye umunyabyago kuva kivuka mu gice cya mbere cy'iki kiganiro turareba uburyo Musinga yaragiye kwivuganwa n'ababishakiri Kibondo ubwo yashimutwaga mu gice cya kabiri turareba muri make ibibazo byaranze ukwima ingoma kwe naho mu gice cya gatatu turasoza tubona iby'umwami Yuhi Musinga yagiye apfa n'abazungu aba bakaba barashyitwe bamutaye ishyanga inyuma y'ishyamba ndetse akagwa inyuma y'igihugu amabyiruka ya Musinga ubwayo ntiyamworoheye kuko habuzeho gato ngo yicwa akiri Kibondo ubundi Kanjogera yabyaye abana babiri imfura ye yari Munana urupfu rw'uyu Munana ntirwamenyekanye kuko yarabuze baramuheba yarashimuswe ararigiswa uwo mwana bamushimuse ubwo Rwabugiri yari yaratabaye mu Bunyabungo ku gitero cy'ubuntu buzindu kwa byaterana umwana wa kabiri wa Kanjogera ni Musinga nawe yarageze mu kigero cy'imyaka itatu ubwo bamushimutaga nka mukuru we bamwibye ari mu gicuku bamushyize mu giseke kinini bararumanya baboneza ya mayaga bamukuye imwima na mushirarungu kwasi baragenze barushye baratura bica akanyota batekera n'agatabi bari bazi ko bari hafi kugera ku Kanyaru bakarohamo uwo mwana bakigendera hagize hatya haza abajura batahutse ba bantu bagira ngo ni ababyeyi b'umwana babakurikije igitero ubwo babwara batashye bati giseke aho bariruka abajura nabo bati twiboneye irindi haho baterura igiseke barikorera barataha reka bazapfundura igiseke basanga harimo umwana wari umaze gusa n'ukebana ijosi bamukuyemo baramuhembura bamubaza amazina ye n'ay'ababyeyi be ababwira ko ari mwene Rwabugiri na Kanjogera batangira kugira ubwoba bibaza ukuntu ibwami niba bimenya bizagenda abo bantu batoranyije udukoni twiza baratwitwaza batoranyamo inkoni nye nziza baziteganyiriza umwami bagitunguka ku karubanda babwira abahungu b'ibwami batutugeza ku mwami niwe duha inkoni babasohojeyo Rwabugiri arabakira ashima na za nkoni bamutuye hagati aho umwe muri bo yihererana Rwabugiri ati nibiheze nkubwira ijambo rikomeye mbiherereye
abaza umwami ati nta kintu waba warajimije umwami ati maze kuzimiza abana babiri muri iyi myaka itatu umugabo ati natoraguye umwana witwa Musinga ubwo twavumbukaga twahuye n'abajura bikoreye igiseke batubonye bagitaho dupfunduye dusangamo umwana tumubajije amazina atubwira ko yitwa Musinga akaba ari mwene Rwabugiri turamufite ni muzima meze neza Rwabugiri ahita mushyira kanjogera ati umva ibyo uyu mugabo avuga umugabo amusubiramo kwa kundi ababyeyi ba Musinga barishima basaba ko babasaba icyo bashaka nabo basaba inyama zo kurya babaha inka nyinshi bababwira ko nizishira bazagaruka bakabaha izindi nuko Musinga yarokotse urupfu rwamugeza amajanja akiri ikibondo Musinga uyu ibibazo bye ntibyari birangiriye aha kuko yari agiye kuba umwami akiri umwana mu iyimiko ryabanjirijwe n'intambara yo ku Rucunshu iyi ntambara yo ku Rucunshu tukaba tuzayigarukaho birambuye mu biganiro byacu bitaha Noneho turebe bimwe mu bibazo byakurikiye imikwa ritavuzweho rumwe na bose rya Yuhi Musinga. Musinga yabaye umwami akiri muto bivugwa ko mu gihe cy'imirwano yo ku Rucunshu yari mu kigero cy'imyaka 13 mu gihe kitari munsi y'imyaka 5 yategekerwaga na nyina Kanjogera n'abasaza be cyane cyane Kabare umwami Yuhi Musinga amaze gukura no gufata ubutegetsi mu ntoki yahuye n'ikibazo gikomeye cyo guhangana n'abazungu aba bazungu binjiye ingoma ye batamunyuzeho ubundi babana bakomanya amahembe kugeza bamwirengeje abazungu bazaga ibwami ntibakirwaga na Musinga wari ukiri muto ahubwo bakirwaga na nyirarume Kabare cyangwa Musinga bakamusimbuza uwitwaga Mpama Rugamba maze abazungu bagataha bazi ko babonanye n'umwami bivugwa ko ubwe yatangiye kubakira afite imyaka 18 kuri iyo myaka kandi akaba ari nabwo yabonanye na Richard Kant abanyarwanda bari barahimbye Kanayoge uyu bivugwa ko yaje gushyiraho umujyi wa Kigali mu mwaka w'1917 Kabare yaje gupfa mu mwaka w'1911 maze Musinga agenda yigarurira ubutegetsi gahoro gahoro nubwo yategekanaga na nyina umugabe kazi nyirayo hikanjogera nkuko twabivuze haruguru umwami Yuhi Musinga yarakiri umwana bivuze ko umugabe kazi ari we wategekaga by'ukuri ni muri icyo gihe abazungu binjiye bigaragara mu butegetsi bw'igihugu umudage Captain Bert niwe wamenyesheje ibwami ko u Rwanda rugomba kubahiriza amabwiriza bahawe na leta y'Ubudage ko nta yindi leta y'Uburayi igomba kuza mu Rwanda bemereye Musinga ko akomeza ubuyobozi nk'umwami kandi bamwemerera ko igihe cyose hari umwanzi uteye u Rwanda bazamurwanirira babyemeranyaho ariko nta masezerano yasinywe icyo gihe Musinga yari yarashyizwe n'umubasirikari b'Ubudage bamwambika n'ipeti rya kapiteni byari uburyo bw'icyubahiro ntibyatinze mu mwaka w'1912 ingoma ya Musinga mwene Kigeri Rwabugiri itangira guhangana n'ibibazo ni muri iyo minsi hadutse umugabo witwa Ndungutse azavuga ko ari mwene Rutarindwa bityo akaba agomba kuba umwami kuko Musinga yibye ingoma yahereye mu turere tw'Umurera n'Ububeruka maze yigira umwami karahava ashyiraho n'umurwa umeze nka Nyanza aho yari afite abaja abagaragu ingabo n'intore yaturwaga amaturo kandi akavugirizwa ingoma uyu mugabo Ndungutse yifatanyije na Rukara rwa Bishingwe n'abasebya ba Nyirantwari bigarurira amajyaruguru y'igihugu maze abadage bafasha ibwami nk'uko bari barabisezeranye bakoresha amasasu abari barigometse baratsindwa ibi byatumye Musinga akomeza kureba neza abadage kugeza batsinzwe mu ntambara ya mbere y'isi maze u Rwanda rufatwa n'Ububiligi mu mwaka w'1916 reka rero noneho turebe ibyo Musinga yaje gupfa n'abazungu kugeza bamunyaza ubwami bakamucira inyuma y'igihugu aho yaje kugwa mu mwaka w'1944 aho ababiligi badukiye ntibitwaye nk'abadage bari bazunguye baje baka umwami bumwe na bumwe mu burenganzira yari asanzwe afite harimo n'ubwo kwica no gukiza kuba umwami ataragishobora gutanga umusuzuguye cyangwa se undi wese ngo yicwe yabifashe nabi cyane kuko yahise yumva ko abantu batazongera kumutinya bityo bakazajya bamusuzugura mu gihe cy'ababiligi kandi Musinga utarakundaga inyigisho z'idini z'abazungu yagiye abona bamwe mu bana b'ibyegera bye bahinduka abakristu bikamubabaza abagatolika nabo bakomeje gukaza umurego mu gukwirakwiza za kiliziya ariko cyane cyane bashaka hagati mu gihugu Patri Loquendre abanyarwanda bari barahimbye bari kwenderi na Lietonan Nordek batoranije agasozi ka Kabgayi inkingi itajegajega y'ingoma ya misiyoni y'ubukristu mu gihugu Musenyeri Class wari umaze kugirwa vicaire apostolique uyobora Rwanda yandikiye Musenyeri mukuru wari muri Algeria agira ati umwami yangurunuka ikintu cyose cyerekeranye n'ubukristu amashusho n'imisaraba
akabuza abantu kubatizwa no gusezerana mu kiliziya. Yarishimye cyane karahava. Ubwo mwene nyina Kitatire cya Rwabugiri wari warabatijwe yakubitwaga n'inkuba, Musinga yaraje inyera avuga ko ari Imana y'i Rwanda yamuhanye. Musenyeri Leopold Class yongeye ko abona umwami Musinga ntacyo amaze, ahubwo adindiza iterambere ry'abaturage, kandi ko abona umwami arimo yicukurira umwobo kuko yihaye guhangana n'abamurushije ububasha. Icyifuzo cye kikaba ari cyari kumukura ku ngoma vuba bishoboka. Ntibyatinze tariki ya gatanu z'ukwa mbere 1931, Guverineri wa Rwanda Urundi Bwana Voisin yandikiye Musenyeri Class ati: "Nagerageje guhindura umwami ngagire imyumvire mizima, nasanze umwami adashobotse, bigaragara ko adindiza gahunda zacu n'iterambere ry'abaturage, nkaba nifuza ko yakurwaho agasimbuzwa vuba bishoboka." Ni radio Uguka ku 105.9 FM. Ikiganiro ni bihe n'amateka, ngende Jean Pierre Ndekezi. Hagati aho ababirigi babashije kwigarurira bamwe mu banyarwanda bakomeye, twavuga nka Kayondo, Rwabutogo, Gishoma n'abandi bemeye no kuba banzi b'umwami bifatanya n'abazungu. Kayondo yajyaga yirahira agira ati: "Ndi imbabaza amahanga ya Rugina n'ishirangare rya Ndubaha ritarangarira ubusa nka Musinga wa Kigeri." Bigaragara ko yafataga Musinga nk'umuntu w'indangare udashaka kumva. Niko kandi Musinga nawe yakomezaga kugira ibikorwa byo gukorombereza abazungu, abereka ko abanga urunuka. Ingero zirahari. Byavuzwe ko uwitwa Tutuba ya Rwakirango rwa Bushaku bwa Rutambuka, umugabo wa Karira ka Rwogera, yishe umuzungu amugerekaho umuzungukazi, Musinga mugabira inka 40 nk'umuntu wabaye intwari. Ibyo nabyo byarakaje abazungu cyane. Ariko aho yakojeje agati mu ntozi, niba ari uwo yandikiye umukobwa we Musheshambugu Gertrude wari warashakanye na Leo Rwagataraka wari umaze kubatizwa. Akoresheje umukarani we Rugengamanzi yandikiye Musheshambugu ku itariki 5 Mutarama mu mwaka w'1930, aho yagize ati: "Mvumye umwana wanjye wese uzaba umukristo, nihagira umuba azaba urumutungo, azaba ikiremba, niba ari umukobwa azaba ingumba, ntazahabwa amata n'umuhutu, ntazahabwa amata n'umututsi, azavumwe n'umuntu wese uzi kuvuma." Yashoje agira ati: "Ntugire ngo ndagukinisha nk'umugabo wawe, niba ushaka kuba umukristo kugira ngo ushimishe umugabo wawe, sinzongera kugukunda na rimwe. Ndakurahiye mbe nica data Rwabugiri nimba ibyo nkubwiye atari byo. Nzakwifuriza ikibi cyose kibaho kubera kukwanga. Nzakwanga nk'uburozi bwishe umuvandimwe wanjye Munana, nkwange nka Mugiga yishe abana banjye Munonozi na Rudacyahwa. Uyibuke ko nuramuka ubaye umukristo bizanteranya n'abapadiri, ariko ibyo ntacyo bintwaye. Yari papa wawe umwami w'u Rwanda Yuhi Musinga." Iyo baruwa igaragara mu gitabo Ubumwe bw'Abanyarwanda mu mateka yabo, igice cya mbere cyitwa Ubukoroni n'amacakubiri mu Rwanda. Ni igitabo cyanditswe na Nzeyimana Innocent ku bufatanye na UNESCO. Iboneka no mu gitabo Ibitara mu mateka yo hambere cyanditswe na Zephirine Kagiraneza. Gukomeza kwanga no gupinga abazungu byaje gutuma umwami Musinga acibwa mu gihugu, asimbuzwa umuhungu we Rudahigwa waje no kubatizwa. Abazungu ariko babanje ibikorwa bimwe na bimwe byo guca Musinga intege no kumuteranya n'abaturage, nubwo buri gihe atari ko byabahiraga. Batangiye kwandika Abanyarwanda mu bitabo byitwaga Mabuku hashingiwe ku bwoko. Batangira gushyiraho bamwe mu Bahutu nk'abashefu. Nyuma byaje kugaragara ko abaturage batayoboka neza, kuko rubanda rwumviraga irivuza umwami ntabwo rwumviraga irivuza umuzungu. Gusa abatarabikurikizaga bakubitwaga iminani y'ibiboko. Mu gushyiraho abatware b'Abahutu, abazungu bari bagamije kugaragaza ko Abatutsi babaryamiye bakabaheza mu butegetsi. Kwari nko kubagumura muri ya politiki ya divise pour régner, bivuze kubiba amacakubiri mu bantu ngo ubone uko bategeka bikoroheye. Gusa gukura Musinga ku ngoma ntibyoroheye abakoroni. Ntibyari gushoboka ko Musinga bahita bamukura ku ngoma batarabona uwo bazamusimbuza. Ubwo byari byaragaragaye ko Abanyarwanda bari bakunze umwami, kandi bikaba byari ihame ko umwami asimburwa n'umwana we. Babonaga batabikoze batyo byatera imvururu mu gihugu. Amahanga cyane cyane Ubudage bwari bwaramaze kwemerwa kuba umunyamuryango mu nama y'ibihugu bikomeye ku isi, bwari kubyuriraho bugasaba ko Ububiligi bwamburwa u Rwanda
Niyo mpamvu bagombaga kubanza guhitamo hagati y'abana be babiri. Hari Rwigemera akaba yari yarize mu ishuri ryari ryarashyiriweho abana b'abatware ry'i Nyanza, akorera ubutegetsi bw'ababiri i Kigali kandi atumvikana na se Musinga. Yari ashyigikiwe na bamwe mu batware nabo batumvikanaga na se, barimo Rwagataraka umukwe wa Musinga na Kayondo Nyirarume utarumvikanaga na Rudahigwa, kuko Kayondo yari yarigeze kumunyaga mu mwaka w'1929. Undi mwana wa Musinga nanone yari Rudahigwa, wari ukunzwe n'abihaye Imana kuko yitondaga kandi akunda gusenga. Bityo rero ababirigi bifuzaga umukozi ubishoboye, naho abihaye Imana bakifuza umukozi w'umukristo w'intangarugero. Kubera ko Rudahigwa yari ashyigikiwe na Musenyeri Classe kandi nawe akaba yari yarize mu ishuri ry'abana b'abatware, byatumye na guverineri wungirije Voisin ndetse na guverineri mukuru wari uwa Kongo Mbirigi yose ariwe Tilikens bemeza ko umwana ugomba gusimbura Musinga ku ngoma aba Rudahigwa. Icyo gihe Rudahigwa yari umutware w'amarangara kandi ari n'umwigishwa w'iyobokamana i Kabgayi. Mu 1930 nibwo bemeje gukuraho Musinga, maze Musenyeri Classe mu bubasha yahabwaga na Leta y'Ubwami bw'Ububiligi nk'umuntu ujijutse mu by'imyemerere yatoranyije uzasimbura Umwami Musinga. Yatoranyije Rudahigwa nk'ugomba gutangira kwigishwa no gutegurirwa kuzasimbura se ku ngoma, abikojeje Rudahigwa yarabyemeye kandi abigira ibanga. Yahise ajyanwa usumbura kubonana na guverineri, ahaherwa ibanga rikomeye ry'uko agiye gusimbura se ku ngoma. Yahise abyemera. Tariki 14 z'Ugushyingo 1931, abazungu bahimbye ko hari inama i Kigali zitabirwa n'abatware bose mu gihugu. Bose bagiyeyo ariko umwami witwa Yuhi, umwami w'umuriro, ntiyagombaga kwambuka imigezi, kandi Musinga yari yarahawe izina ry'ubwami rya Yuhi. Yuhi Musinga kuko atarakivuga rumwe n'abazungu, we yarasigaye, ntiyagiye muri iyo nama. Hasigaye na Nturo ya Nyirimigabo wenyine. Abazungu b'abasirikari baraje bahambiriza umwami, bamuha amasaha yo kuba atakiri i Nyanza, kandi ntiyari kubasha kubarwanya kuko abatware be bari kumurwanirira bari bari i Kigali kure y'i Nyanza. Uwo munsi umurongo w'abantu 700 b'ibwami basohoka ibwami berekeza ya Kamembe. Musinga, abagore be, abana be n'abagaragu bikoreye ibintu bitandukanye baboneza i Kamembe hafi y'ikiyaga cya Kivu. Musinga yoherejwe i Kamembe inyuma y'ishyamba Ishangugu yaje kuba Cyangugu ariyo Rusizi y'ubu ngubu. Abaturage bakomeje gusura umwami no kumushyira amaturo. Nyuma y'imyaka 3 umugabekazi Kanjogera Tende rya Ngobe Nyonga ya Mishenyi Nyirakarago wa Karago Kera, Injogera Rutajomwa mu bakobwa, yaje gutabaruka agwa i Kamembe. Nyuma y'urupfu rwa Kanjogera, abazungu bongeye guhambiriza umwami Yuhi Musinga, yoherwa i Kongo muri Zaire ahitwa Imoba, aho yaje kugwa tariki 25 Ukuboza umwaka w'1944. Icyo gihe ingoma y'u Rwanda yaramutswaga umuhungu we umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Ngibi bimwe mu bihe by'ingenzi byaranze amateka ya Yuhi Musinga n'ingoma ye. Mu kubategurira iki kiganiro twifashije ibitabo byinshi, icya Musenyeri Delipiane Le Rôle des Missionnaires au Rwanda cyanditswe mu mwaka w'1946 cyandikirwa Leopold Ville, n'ibindi bitabo twavuze mu kiganiro. Naha dushoreje ikiganiro ibihe n'amateka by'uyu munsi. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Gigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe,
afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Ubwo wahamagara kuri 078 336 55.